Ha! Joyeuse umugambi wo gutwara umugabo w'abandi arawukomeje. Nuvuga Joyeuse, jya wongeraho Joyeuse wa Juno. Vava muri make yarambabaje kumbwira ngo nshaka kumutandukanya n'umukunzi wiwe, ngo kandi uwo mukunzi wiwe ntiyanyemera. Maze mubwire uriya musore wa nuza wa Vava, nzakomeza mwizirikeho, mwibirangureho, mwizirikeho mpaka mpaka. Nkomeza gushimira wowe uri kumva Biri Hanze kabiri. Ndagushimiye kandi nguhaye ikaze. Ukomeza kudutera inkunga ukanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe. Vava Joyeuse ni abantu bakunda kugenderana hafi na hafi, ndetse akaba ari n'inshuti magara. Vava ngo yaje kugirira icyizere Joyeuse ngo ajya kumwereka umukunzi we. Vava ngo byaje kumutungura ngo kubona ngo Joyeuse ari gusomana n'umukunzi, kandi ngo yari yamutumiye ngo amubere umushyitsi. Gusa ubu Joyeuse, Vava ubu ni abanzi bangana urunuka. Bivugwa ko Joyeuse nawe ngo ari kwihorera kubera ko umukunzi we nawe bamujyanye, umwe muzi witwa Juno Kizigenza. Vava yavuze yuko muri uku kwihorera kwa Joyeuse ngo akugendemo neza, ngo kugira ngo atabigwamo, kubera ko ngo Vava ngo agwaye Joyeuse urunuka. Murabizi mwese ko Joyeuse yahuye n'ikibazo cyo kwamburwa umukunzi we. Anyways, akigaruka mu rugo rwe yari yarataye, ngo yatunguwe no gusanga ngo harimo imyenda myinshi itandukanye ngo ya Joyeuse. Bivugwa ko ngo iyo myenda yaje gutwikwa, ngo bakoze muri urwo rugo rwa Juno isuku ngo karahava. Joyeuse ngo yaje kujya kureba uwo bita Vava, kubera ko yari akimara gutandukana na Juno, yewe ngo amutekerereze ibyari bimubayeho muri ako kanya. Vava ngo yaje kumwakirana yombi ndetse n'urugwiro, aramubwira ati: "Karibu, ntugire ikibazo, uryame uruhuke." Joyeuse akimara kwinjira mu cyumba cya Vava, ngo yatunguwe no gusangamo ibouncer, umuhungu ufite ituza kabisa, ikonokono. Yaje gutera induru hejuru avuga ati: "Ese waba warashatse ntiwabimbwira?" Nyamukobwa yaje kwabira cyane ari mu cyumba, Vava ari muri salo, aravuga ati: "Habaye iki? Kantabare." Bivugwa ko Joyeuse akinjira mu cyumba ngo yaje gusanga ngo uyu muhungu cyangwa se uwingirwa mugabo we yambaye ubusa. Mama se bari bamaze kubinoza Vava n'uyu mushuti we cyangwa n'uyu mugabo n'uyu musore we. Kagira inkuru wowe ba hafi maze wumve ukuntu byagenze. Joyeuse ngo yahise agaruka muri salo yirukanka cyane ati: "Hari ibyo mbonye." Vava muramuzi ko ashyanuka cyane, mutazagira ngo ni ku ishusho media gusa. Yahise amusubiza ati: "Ubonye iki wowe kabone bayewe?" Ati: Watewe n'urugabo rwambaye ubusa kandi ruri mu cyumba." Vava ati: "Ukita umugabo wanjye, chéri wanjye, ngo ni urugabo?" Ati: "Uzi ko uriya ari umugabo wanjye tubana?" Gusa Joyeuse yaje gucisha make, ntiyabitindaho, arangije ati: "Nkeneye kuruhuka cyane, mfite stress." Ngo nta n'umwana yigeze bahana ngo baganire kuri ibyo bibazo. Bwaje gucya mu gitondo, Joyeuse arataha. Gusa ngo Joyeuse yaje gusigira nomero uyu mugabo cyangwa se chéri wa Vava, arangije aritahira, abaha amahoro. Murabizi bamwe mu bagabo na bamwe ntibanyurwa. Ngo uyu mugabo ngo yatangiye guteretana na Joyeuse karahava. Vava yakomeje gutumika amajigo avuga ati: "Mfite chéri kandi ntiyanca inyuma," atazi ko umuhungu yinjiriye Joyeuse kandi bikino. Bivuga ko chéri wa Vava ngo yaje kujya gusura ndetse Joyeuse ngo iwabo mu cyaro, ndetse ngo amushyira n'impano nyinshi cyane zitandukanye. Umwe yinjira undi asohoka, nuko ibintu bimeze. Joyeuse agifata umwanzuro wo kugaruka i Kigali, ndetse ngo nta handi yahitiye, n'ubundi yahitiye kwa Vava. Nk'ibisanzwe yarongeye aramucumbikira, ndetse ngo nibwo baboneye n'umwanya wo kuganira ku bibazo byose Joyeuse yari afite. Joyeuse yahise gusaba Vava ko babana ndetse bakajya bafatanya inzu. Vava yaje kubyanga, aravuga ati: "Nkunda gusurwa n'abahungu cyane, kandi wowe ntiwabyihanganira, ndabizi ko udakunda igitsina gabo." Ati: "Ubwo twazajya twiterera akabariro tukakurengana ndetse tukanakubangamira." Ati: "Hoya." Joyeuse akiri aho yaje kubona telefone iramuhamagaye, ariko ngo ni iya wa mugabo ndetse ni iya wa muchéri wa Vava. Yahise ahaguruka muri urwo rugo aragenda, ahita afata moto aragenda ndetse yihuta cyane. Vava. Yaje gukurikira Joyeuse bitewe n'ukuntu ngo yabonye ngo yirukanka cyane. Bajya bavuga ngo umujura arakwiba ariko ukabura aho aguhisha. Vava yatunguwe no kubona Joyeuse ari guhura n'umugabo we, ndetse ngo barahoberana, baranaswana. Iki kintu ngo ntabwo cyaje gushimisha Vava, kubera ko ngo Joyeuse ngo yari ari kumuca inyuma. Ngo mu gusomana kwa Joyeuse n'uwo mugabo cyangwa n'uwo musore, ngo bari bishimye cyane kandi baseka, yewe ngo bamaranye n'iminota bafatanye. Gusa Vava yakomeje gukubita agatoki ku kandi, avuga ati: "Vava nk'umuntu umaze kuba mukuru muri sinema nyarwanda cyangwa mu itangazamakuru, nta kintu yabikozeho, yariturije ndetse arabihorera." Gusa nk'ejo mu gitondo, Vava ngo yaje guhamagara chéri we, amubwira ya masaha yari ari kumwe na Joyeuse, ati: "Wari uri?" Umuchéri aramubwira ati: "Narindi mu kazi kandi narindi busy," ati: "Niyo mpamvu nakwitabaga kandi I'm so sorry." Vava yahise avuga ati: "Burya abagabo baratubeshya, namwiboneye harangije ari kumbeshya." Gusa Joyeuse yaje kongera kujya gusura uwo bita Vava, ndetse Vava yatunguye ijambo rimwe, aravuga ati: "Ese kuba waratandukanye na Juno, umeze ute? Uri kubyitwaramo ute?" Ati: "Ese nta wundi chéri waba urabona?" Joyeuse ati: "Nta chéri ndabona kandi ndatuje, nta n'uwo nkeneye kwiyakira nkaguma hamwe ku murongo." Vava ati: "Ese kuba waratandukanye na Juno ndetse ukaba waragiye hagahita hinjira umugore mukuru, urabyumva ute? Nta kibazo bifiteho?" Joyeuse aramusubiza ati: "Nta n'ikibazo mbifiteho cyane, kuko icyo nashakaga narakibonye, yewe nta n'ikintu nkikeneye muri ruriya rugo no mu buzima bwe." Ati: "Kandi niba ari n'umukunzi wambazaga, nahise mbona umukunzi mushyashya kandi umeze neza w'ibogari kurusha Juno, dore ko Juno ari na mutoya, afite umubiri mutoya. Niyo mpamvu rero bitantera ubwoba cyangwa se ngo bimbabaze, kuko namaze kubona undi muntu ukomeye cyane." Akivuga cyo, uwo bita Vava yahise arakara cyane ndetse abirakariramo, ariko umunyabwenge nyine arabipoha, aravuga ati: "Wasanga ari chéri wanjye urimo uvuga, ariko ngufashe." Joyeuse, umukomisiyoneri yahise amuhamagara, aramubwira ati: "Ya nzu wari uri gushaka yo kubamo irabonetse." Joyeuse ahita abwira Vava ati: "Gahunda yo kubana nawe ubu irahagaze, nanjye mbonye inzu yanjye, ngiye kwikodeshereza." Ati: "Ugiye kuba he?" Yanga kuhamubwira, ndetse nicyo kintu cyatumye banashwana. Aravuga ati: "Kuba yanze kumbwira ahantu agiye kuba, buriya bagiye kujya bahura rwihishwa." Ngaho umva urwango rero ruri hagati ya Joyeuse ndetse n'uwo bita Vava, bakaba bari gupfa umugabo nyuma y'uko Joyeuse yari amaze gutandukana n'uwo bita Juno Kizigenza. Ariko iyi ntambara izakomeza, ejo nzabasohora ikindi gice cya kabiri cy'iyi ntambara yabo, ndetse byo ni fire, kuko uwo bita ngo ni Vava yaje gutuka abantu ndetse arabandagaza, ndetse atukana Joyeuse cyane. Yaje gukora ikiganiro gikomeye cyane ari gutuka Joyeuse. Niba utarakoze subscribe rero, iyi nkuru mu gitondo ntabwo iri buyibone, nta nubwo uri bwabone ino video. Rero kora subscribe, ukande ku nzogera, ndetse Imana ikumpere umugisha uwo twabanye muri iyi nkuru.